Myiza, Myiza, Myiza! Umwana yagiye hera. Karame. Ngwino hano mubwire mwana wa, zanira n'amazi. Benshi mubwire. None se ngo bimeze bite? Meze neza. None se mama, ko musaza wanjye ntigeze mubona hano, yabonye akazi? Ni ibintu akirukankamo agashakisha, ariko ntarakabona neza. Tumusengere, hari igihe bizacamo neza. Wenda dukomeze tumusengera, ariko azakabona, azakabona. Wenda Imana nyine ifite ukuntu izabigenza, ariko nyine nidusenga cyane akazi azakabona. Azakabona pe, kubera Imana azakabona. Ako se wa mukobwa yagiye hehe? Ntabwo ntigeze mubona, ariko ashobora kuba yagiye ku muhanda mu kanya buriya arabaje. Uriya mwana nta gakungu agira ku buryo yagenda akareba. Wigeze umbwira no ku ishuri uko byagenze? Byagenze bite? Ku ishuri byagenze neza, nabonye n'amanota meza. Mwana wawe nawe urajurira mu cyumba ntunavuge. Oya, mba naniwe mama, uzi ko ku ishuri turiga amasaha menshi, ibintu byose nyine, ibintu byose ni ukwiga. Ntunaze kubwira mama ukuntu ibintu bimeze. Oya, ariko Nkumbuye. Oya, Mwana yacu nawe usigaye ntazi ukuntu imeze. Nawe uba wagiye mu kazi Hari ntabwo utuntu watengaye. twinshi usigaye umpinga muri iyi minsi. Oya. Ah. Ese se mba ariko nyine daddy mba namubwiye. Kabyize. Uruwahe? Uramuzi? Nawe. Icara tubwire icyo. Icara. Icara. Ntabwo ncaranye nawe. Icara tubwire icyo. Kureba nde? Ese ndakuzi? Yaraza kundeba, ndakuzi ngewe? Njyewe ndakuzi? Cyane ko turi akubanza uri kwikinira. Njyewe? Cyane ko turi kumwe na Chéri wawe? Njyewe mwiza, njyewe ndakuzi? Mwiza na mwiza. Ubwo rero uraprofise ubwo mbuze izina. Kuko tugeze mu rugo uravuze ati zikamwihakana. No. Ubu ku ishuri. Ntabwo nkuzi. Sure. Yeah. Mwiza, chéri wawe bya nyabyo? Ntabwo, njyewe ntabwo muzi, ahubwo se Umuhungu utagira ikinyabupfura, chéri wawe. Se njyewe urumva nawe. Winjira adakomanze. Niko ye muhungu, ngo njye nawe turaziranye. Sibye kunyakana. Inde? Ariko mwiza. Njyewe mwiza nziranye nawe? Ukuri banza uri kwikinira. Mu nzozi, ariko waryamye uranduye. Se ni chéri wawe utagira ikinyabupfura, winjira adakomanze. Ntamumpariye, njyewe ntabwo nziranye nawe. Nyine. Muziranye he? Nyine. Njye ntabwo Njyewe nziranye mwiza. nawe. Oya, wimamagara mwiza mwiza ko witwa mwiza n'ibyanjye. Ntabwo nziranye nawe, uri kumva? Ibyo uvuga byose mwiza ntuzane, uvuga ikindi kikugenza, ariko njye mwiza. Nyine reka nsobanurire umubyeyi. Ubundi si umubyeyi wawe ngo simero. Mama, kamubwire, njyewe uyu muhungu ntabwo muzi. Ese ukuntu aje yinjira, wigeze wumva hari n'umuntu umpamagara ambwira ngo araza kundeba? Twe mu cyaba wibeshye, hano niho wahuje cyangwa wari ufite ahandi hantu wahugiye? Ahubwo ukibeshya kwinjira hano. Wenda ashobora kuba ambona ku ishuri anzi, ariko akaba njye ntabwo nziranye nawe. Njyawe njye nasaga udahari wagiye mu kazi. Oya, uza kureba nde? Mvuye. Mvuye kwa Watinze. Ko watinze? Nasanze hariyo abantu benshi. Hari umwanya ungana gutya? Ko ntabwo natinze cyane. Uburizana hano njye namarana nawe, ndakubaza, namarana nawe? Wonyambarira imyenda, njye mvukana nawe ku buryo unyambarira ibyanjye? Ako mama, kamubwira no gutuma uyu mukobwa amenyera, kandi nshanze gukosora wowe. None se kaba wambaye imyenda ya mwiza, uya mwiza, imyenda ya mwiza, nta myenda yawe ufite? Wewe wa mafaranga baguhemba ntabwo aba ahagije ku buryo wagura imyenda yawe, ni ngombwa unyambarira imyenda? Uzongera kunyambara imyenda y'umwana, wumvikane. Ase ubundi nta matwi ufite, ntabwo wumva? Uzongera kunyambara imyenda y'umwana, jya wambara iyawe. Babe, wageze hano gute? Ka Utabwiye se? Reka. Ntabwo wageze umpamagara ngo umbwire shapira mani. None se ubundi byagenze utabwiye? Si wumva, uyu nguyu niwe shira wawe. Njye nongeye kuvuga mwiza, ntabwo nziranye nongeye kuvuga ngo ngenzeranye nawe, sibyo? Shira wawe ngo yaraje ano kukwita baby, niba ari baby simbizi ibyanyu. Nongeye, njye ntabwo nziranye nawe. Muraziranye? Bene muraziranye? Okay, reka mubwire ukuntu byagenze. Uyu muhungu rero njye kuhabona araje, discipline nke, yaraje arinjiye, aricaye, nta muntu umuhaye karibu, nta muntu ugize ute, araza aricaye, ngo ngaho ngo ngera ngo turakundana kazimuzi. Mukundana? Ibintu byinshi cyane. Murakundana? Uyu se? Oya, njye ntabwo ndi kubyumva neza. We nawe murakundana? Njye nta muntu undana nawe. Mbwira neza. Ariko we nanzi ko twarangije. Ryari? Utigeze ubimbwira? Ntabwo nabyizera. No, baby, oya, mbwira gute? Baby, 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 eh. Se njye ntabwo ndi kubyumva, reka niyo mpamvu munsobanurire. Ubundi mureke mbabaze, reka mubaze mwiza, uyu aba hano? Urambaza icy'ingenzeranye nawe? Ubundi wateduka uza kutubabariza umukobwa, umubwira ngo mwarangizanyije, ntacyo wamubwiye, wateturuka. Ako ndumiwe, ubundi iyi ni filime iri kubera hano? Mwari. Ni théâtre. Mureke mbasobanurire. Genda. Ngiye, mureke mbasobanurire aho twahuriye, nimushaka mumbwe ntabwo mbasobanurire aho twahuriye. Njye ntaho nahuriye nawe mu bintu byose wibuka, ntunyibuke, keretse ko hari amani umuhanda agenda, ariko ntabwo nziranye nawe. Hano ku kigo. Ku kigo? Ariko njyewe baranzi, kumbona se ngenda cyangwa ukaba uzi ku kigo ni ibintu Ah, twakundanaga. Njyewe nkundana nawe turi kuvuga ngo ku ishuri uranzi, sibyo? Ku ishuri ngenda umusitari, abantu bose baranzi. Ubwo rero ubundi nawe uri umwe mu ba classmate wanjye, cyangwa nyine ndakumenye, tuzasura ku ishuri nkuzi. Uranyihakana? Ntabwo nsanzwe nkuzi. Umukobwa w'iki gihugu ni Urakwihakana. Njye ntabwo. Ariko wowe ikibazo cyawe rero. Wakunze chéri wawe byo, kandi njye ntabwo nkuzi. Ikibazo cyanjye ni ikihe? Njyewe muri gukomeza muncanga ngo abakarashinga murakundana ibiki? Sushi dukundana aka kanya se basi maje? None se cya gihe? Aha. Cyagiye. Numva ntazi ibyariye mwiba, reka negere. Adasigara mu rubyiruko. Rwose. Oya, wowe urambwira iki? Uraza baby, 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 eh. Baby, wambabariye pe. Promise zose wampaye, ibintu byose twanyuranyemo, ni ibi ngibi nyito? Wibutse ibintu wakoze? Ibihe bintu se nakoze? Gusa ni ngombwa se mbikubwira ngo Shomwe. Promise, promise man, niwe wabyishe, niwe wabyishe. Njyewe. Wowe warambaye utandukanye, njyewe nyine turatandukanye, kandi njyewe nahise nyine mvuga ati nta mpamvu yo kuba wenyine, abakobwa bagira ntabwo ari sérieux. Mwese wumva nari kugukinisha, ariko ase nawe rero mana. None tubigenze dute? Tubigenze ute se? Ngo wowe urabiyobewe? Ariko se none ubu ngubu wowe rero ikibazo cyawe. Ikibazo se ni ikihe? Kuva cyari ubundi ibibazo bihora kuri njye. Ibibazo wowe rwose uba ubifite, wowe uba uzi ikibazo gike. Mana yanjye! Ubu si ibintu byose kuba twapanze se wabyangije? Ibihe se nangije ko ibi bibazo byose bituruka kuri wowe, ubwo byose? Munyumvire, munyumvire, byose uraje tubimurikira. Bivuze ngo wowe ntabwo uri mu ikosa. Okay, nareka mvuge ko ari mu ikosa yose abaye nayabaye hano. Ubu nakifata ngafata umukobwa mwiza nkawe nkakwanga nta mpamvu. Wari ubashe kuvuga ngo iki hano waje kugira ute kandi ko business kari njye kureba hanyuma mwiza. Ntabwo nanze njye nta Mwiza muziranye. Ntabwo nzi ko ubanga. Nyine siko. Mwiza tuziranye ku ishuri. Njye ntabwo muzi musore we, ntabwo muzi. Okay. Nari. None se basi reka mwereke, sibyo? Reka turebe ko tubigenza. Tubigenza ute? Wowe turabiganiraho mani, turi abantu bakuru, sibyo? Turi abantu bakuru kandi turakuze, sibyo? Turakuze, yego. Wowe reka nze turashaka ukuntu turanabiganira, ntabwo niyo mpamvu yo kubiganira imbere y'uyu nguyu. N'ubundi twabirangije, vuga ibyo vuga birangiye. Urabona ari amakuru yawe si meza. Mama, murameze neza? Turaho, turashima Imana. Mwiza arahari se ko benshi kumureba? Mwiza arahari, nari musize aramutse, sinzi utwo bariho. Aje kumureba. Njyewe nkumva nganira iki se nawe? Simani wagiye. Ntabyo tuganiramo, n'ubundi byose wabirangije, uri kumwe na Mwiza, njye twatandukanye twabuze. Ntabwo twabisubira. Mani, wibagije ibihe byiza twagiranye. Nuko nanjye nakubwiye kare, wambwiye ngo We wabibwiye, ariko njye ntabwo numva. Nzarangiye kugira ngo icyo bana bw'abana. Mbese reka mbabaze. Wowe nawe murakundana, muri mwe ntabwo umunsi Mani, uyu mukobwa twarakundanye. Kundana nanjye. Sibyo? Mwarakundanye ariko ntabwo mugikundana. Eh? Ntabwo mugikundana. Mani, ntabwo twatikunda bitewe ko mama wari nyine waraje muri uyu munsi. None mukanya isaga tuvuga ngo turakundana. Hanyuma se bivuze iki? Wese wabiye ko twakundana. Njyewe nacecetse, ndakwihorera. Ni ukugira ngo ibintu uvuga, njye navuze kugira ngo uze kuvuga ayo masaha. Yavuze ngo iki ntiwari uhari. Nakubwiye ngo si wambwiye ngo twarakundana. Ibintu byanyu rero birimo akajagari, birimo akavuyo, muragira muti sinzi ukuntu mbona mumeze. Ariko nyine Ariko muri abantu bakuru mwaka. Turi abantu bakuru, turaje tubiganireho, niba ari igikunda gikunde, niba itagikunda. Abantu bakuru mwaka. Sinzi ko nyine bizagenda nateka. Njye reka nkubwire, sinzi ibyabo uko byatangiye, sinzi uko babanye, ariko muri bakuru. None se wowe wabije mu mutwe kugira ngo Iyo ukuntu nabijemo se, ya musore wanjye ngo turakundana, ariko numva ahantu tuziranye, umuntu dukundana se tutanaziranye. Abakobwa kuko n'abana bombi. Yaje avuga ko akundana nawe, Yego, avuga ko rwose. akundana n'uyu. Mani, gerageje gusura umugore. Aje kunsura, ntabwo yigeze Turigana. ampamagara. Turigana rwose hano, ntabwo ni iki nayo nsanzwe maza muri vacances. Oya, subize. None yabonye email we aranyihakana. Tushyuye, subize ukuntu bafata. Wari ufite umuntu mukundana, simbimenye n'inshuti yawe. Oya, subize se nyine ku ishuri Kimbaje. bafata. Kimbaje ni cyane nataye nza hano. Njyewe cya mbere cy'umucamo, usibye nyine wenda ashobora kuba nzi, ariko njye ntabwo muzi pe, sibyo? Niba twanakundanye ntabwo nyine naba mbyibuka. N'abakuru. Cyangwa wenda ukaba uri umusitari mu kigo Uzi ko yabivugaga? Niyo mpamvu. Umva se, yabivugaga nkajya mu mukora kubona mail wahari. Ni umusitari. Ntabwo nkwibuka pe, basi nimba nkwibuka pe, ntakwibuka mubabare, ariko ntabwo nkwibuka. Basi ntacyo, tubireke. Dufate ko ntakwibuka, ariko ntabwo tuziranye. tuzirana. So nawe kuba tutazanye ngo dukorera tujye tugiye. Wenda ubwo turamenyanye gusa, ntacyo tuzajya tuzana, ariko Okay, sawa, nta kibazo nyine. Ubwo ngubwo reka njye muri ikibazo cyanjye n'uyu wahoze ari umukunzi wanjye, turebe ko twabibi. Nande gukemura ibibazo se bibi. Ikigaragara cyo uno muhungu arajarajara ubu ari Oya, ma. kugutesha igihe. Oya, ari kugitesha uyu kuko njye Aragutesha igihe n'uyu akabatera. Mwana, uzi imishinga- Ejo bundi bazasanga ngo urwanira ngo umusheri n'umukozi w'iwanyu. Uzi imishinga twari dufite se? Uzi imishinga twari dufite mbere ko wowe uje? Ntabwo uzi ibya byowe, ntabwo uzi Wari ukuntu ufite byatangiye. imishinga n'uyu. Uyu. Namufitanye imishinga rero ni mu Gusa ko utavuga se, utavuga wowe, banza kunsubiza basi menye n'umwanzuro wawe. Imana igihe mvana nawufashe. Mvuga iki? Byarangiye, nyina nawe twatandukanye kandi nta kintu dupanga Oya, nawe. ariko ntabwo- Ubundi se urangiza twaramaze kunyakana, ntabwo njye nawe tuziranye. Ibintu byawe biracanganye rero. Bicangana iki se? Rimwe ti turakundana, ubundi Ntabwo nkundana nawe. Si wamenya. Okay, ntibyumvikana noneho, ntabwo nkundana nawe. Man, ngawe basi nimba utabishaka, nta mpamvu yo kwinginga, kuko iyo winginze cyane bitera agasuzuguro, sibyo? Nanjye ndabibonye. Kwinginga bitera Nyine bitera agasuzuguro. agasuzuguro, sindi kubibona.